Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe abakurikiye Kwizera Yesu TV Imana ibahe umugisha tugize umwanya w'ijambo ry'Imana tugiye gufashwa cyane tugiye kugira ibihe byiza tugiye kumva ijambo ry'Imana Imana iduhaye kandi igiye gufasha ubugingo bwa buri wese ugiye kumvira ijambo n'abazaryumva nyuma reka dusenge Imana Mwami wacu Yesu urakoze cyane kuduha amahirwe yo kumva ijambo ryawe ngwino ubane natwe rero ngwino twigishe ngiye mu gikoresho cyawe gusa wewe wivugire Mwami kandi ibyo rusaba tubishyire mu bikorwa sabye migisha ku muntu wese ugiye kumvira ijambo n'abazaryumva nyuma Mwami Yesu uhe buri wese ibisubizo ku byifuzo afite abarwaye ubakize abafite ibibazo bitandukanye Mwami ari ibikomeye n'ibindi bisanzwe byose ni ibibazo buri wese muri igisubizo nk'uko gukeneye mu izina rya Yesu amen tugiye gusoma amagambo atari menshi ariko nubwo tugiye gusoma muri Yosuwa igice cya karindwi hari umurongo ushaka twifashisha umwe uboneka mu gitabo cy'abami ba mbere igice cya 20 ku murongo wa 11 Umwami w'Abisirayeli aramusubiza ati mumubwire muti ucyambara umwambaro w'intambara ngo atabare ye kwirata nk'uwikuramo atabarutse iri jambo rijya kudufasha kumva aho tugiye gusoma hano muri Yosuwa igice cya 7 duhere ku murongo wa 2 kugeza ku wa 5 gusa dusome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo aravuga ngo Abisirayeli batera kuri Ayi bakaneshwa ku murongo wa 2 nuko bavuye i Yeriko Yosuwa atuma abantu kuri Ayi hafi ya Betaveni iburasirazuba bw'i Beteri arababwira ati nimugende mutate icyo gihugu nuko abo bagabo bajya gutata kuri Ayi bagaruka aho Yosuwa ari baramubwira bati abantu bose ntibajyeyo hagende nk'ibihumbi bibiri cyangwa bitatu abari bo batera kuri Ayi ntiwirirwe uruhirizo abantu bose ubusa uboherezayo kuko abahari bake nuko abantu baragenda bari nk'ibihumbi bitatu bagezeyo birukanwa nabo kuri Ayi ariko abantu bo kuri Ayi babicamo abagabo nka 36 babavana imbere y'irembo ryabo babageza i Shebarimu babirukana ikigepfo nuko imitima y'abantu ishya ubwoba ihinduka nk'amazi iri jambo mbere ko dusoma n'abandi ko basoma ahangaha mu bami ba mbere 21 aho umwami w'Abisirayeli yabwiye yashubije uriya wundi aramubwira ati aravuga ati mumubwire muti ucyambara umwambaro w'intambara ngo atabare ye kwirata nk'uwikuramo atabarutse aba bantu b'Abisirayeli urabona ko bagiye ku rugamba ndetse babaje no gutata Yosuwa yarabwiye ati mugende mubanze mutate aho kuri Ayi niko hitwaga bajya kuko bajya gutata nuko bagaruka babwira Yosuwa ati abantu bose ntibajyeyo hagende nk'ibihumbi bibiri cyangwa bitatu abari bo batera kuri Ayi ntiwirirwe uruhiriza abantu bose ubusa uboherezayo kuko abahari bake nubwo ko bari bahasuzuguye cyane babata abantu bo kuri Ayi ni bake
ngo ni bake nuko abantu baragenda ngo bari nk'ibihumbi bitatu mbese bagiye basuzugura intambara cyane rwose baratumva mu ntambara twarwanye yingiye rwose nihe no gukozaho gusa tukabatikura tukagaruka tubyina insinzi kuko ni bake kandi turabarwanye bakabuhariwe kugeza bati rwose ati tuzi ko uri umurwanyi nibwo rwose gushyiramo ibitekerezo byinshi ngo uri gushushanya intambara yaho cyangwa se no kugira inama utanga no gusenga Imana yenda si na ngombwa cyane kuko iyi ntambara dushobora kurwana nta mbaraga nyinshi dushyizemo nta bantu benshi tujyanye nta masengesho avuzwe nta nama tugiriwe nta myiteguro ihambaye nta myitozo ntabwo ari ngombwa hagenewe ibihumbi nka bibiri cyangwa bitatu nuko barishora bagenda kuko ari ibihumbi bitatu gusa ngo nuko abantu bagenda ngo ari ibihumbi bitatu bagezeyo abo kuri aye ngo barabirukana rumva ngo babicamo abagabo nka mirongo itatu na batandatu ngo babavana imbere y'irembo ryabo barabirukana rwose no ku irembo ryabo babageza ishebarimu ngo babirukana ikigepfo mwumve ukuntu bahasebeye rwose barahasebeye cyane ikigepfo nubwo nuko imitima y'abantu ishya ubwoba ihinduka nk'amazi urumva imitima y'abantu ishya ubwoba babandi basuzuguraga ngo ni bake ariko ngo imitima yabo ishya ubwoba ba bantu basuzuguye ngo ni bakeya ngo ntabwo ari ngombwa kwirirwa bategurira imirwano cyangwa iki ngo ahubwo ngo imitima yabo iba nk'amazi ngo bashya ubwoba ngo abantu bashya ubwoba imitima y'abantu ishya ubwoba ihinduka nk'amazi nawe mutekereze igihe imitima ihinduka nk'amazi hejuru y'abantu bari basuzuguwe ngo ni bakeya ntabwo ari ibintu bikomeye intambara barwanye n'abamariki ya mbere bakiva bagitangira ubutayu bari bakiyibuka ko yari intambara ikomeye n'izindi bagiye barwana bati mba iyi ngiyi rwose ni umukino tujye twikozeho gusa tuvaneho umwanda ni bakeya yosuwa rwose wewe ntibiri gutanga n'ibitekerezo n'inama n'amasengesho si ngombwa ntibiri gusenga duha abantu bake cyane bibiri cyangwa bitatu ibihumbi bibiri cyangwa bitatu yosuwa ibyo byose yosuwa yavuze ati muvuze bibiri cyangwa bitatu reka mbahe bitatu ntawabimenya yabaye nk'uwongeraho gatoya ariko bagenda ngo basuzuguye abantu kuri ayi ariko ngo bagezeho bakorwa n'isoni ku buryo ngo babamaniye ikigepfo babirukankana batsinzwe ku buryo bukomeye havamo n'abantu mirongo itatu n'abangahe bose mwabumvise hanyuma ngo imitima yabo ngo ishya ubwoba ihinduka nk'amazi urumva ibintu bari basuzuguye imiti ihinduza amazi gute ni uko batsinzwe nyine ni uko ibintu byakomeye ibintu byabaye ibindi habaye ibidasanzwe habaye ibyo batari biteze batsinzwe ku buryo buteye ubwoba abantu bapfuye mbega intambara yabakoreye isoni bakoreye isoni ku buryo bukomeye cyane amagambo ntabwo nasomye yose icyabiteye hari umwe muri isi yari wakoze ishyano afata ku minyago imana yavuze ngo iyo minyago ni iyanjye ntihagire umuntu umukoraho muyishyire mu bubiko bw'uwiteka ni uko umwe ngo abona harimo ibyiza yafatamo urumva arabihisha rero nibwo imana yavuze iti basuzuguye umwe muri bo yakoze ibyo nababujije none ntabwo ndi bashyigikira mu mirwano bararwana ariko ntibari butsinde rwose ni ukuwiteka bajya mu ntambara batajyanye n'uwiteka mwene data ntukagere mu rugamba utari kumwe n'uwiteka uwiteka yaba ndetse bagenda bonyine kuko bari bamukoshereje ubwo rero baratsinzwe bitewe n'uko umwe muri bo yari yafashe ibyo uwiteka yababujije arabihisha nuko ariko byaje kurangira nyine ubwo nyine yosuwa yavuze ati ibintu ntibaye ni ibiki ngo agiye imbere y'uwiteka ngo yisiga ivu arivuruguta hasi n'abatambyi bati ibi ni ibiki bitubayeho kuki dusebye mana ntibintu kuki bibaye tutari gutsindwa gutya uwiteka arabwira yosuwa ati ariko kuki uryamye aho ngaho muri iryo vune ati haguruka impamvu yabiteye umwe muri mwe yafashe ibyo nababujije arabihisha ni uko bakoresha ubufindo umuryango wa yuda habonekamo umwe wabyibye ni uko baramwidatifiya nyine yosuwa avuga ati ngaho icuze uvuge yuko byagenze undi avuga ko nyine ko yabyibye avuga n'aho yabihishe n'iki yosuwa ati mugende mubizane bamaze kubizana
abira uwo muntu ati ngwino tugiyane hirya rwo nta kundi kuko ikintu wakoze ni ikintu kitatumubaho nuko uwo muntu baramwica bamwishe nuko witeka avuga ati impamvu mwatsi ngiye nuko yari yibye ibyo nababujije ariko ubwo ngubwo ikibazo kivuye muri mwe nta kibazo noneho mukomeze imirwano isanzwe n'ubundi muzajya mutsinda kuko nzabandi kumwe namwe ubwo rero mvaho kurwana umuntu adashyigikiwe n'uwiteka nta tsinzi ibonekamo kujya mu rugamba mu mirwano utari kumwe n'Imana nta gutsinda byabonekamo kugenda ufite ikibazo n'Imana ufite icyaha ujyanye nta uwiteka yagushyigikira bisaba ngo umuntu arwane ariko yabanje kugenda yiyunze n'Imana yasabye n'imbabazi urumva nta guseka twabonye byabayeho nta gusaba imbabazi byabayeho nyine urumva ariko ikindi nshaka kuvuga ni uko umuntu umwe ashobora kubera umugisha ubwoko cyangwa se igihugu cyangwa se akabona umuvumo ubwoko cyangwa igihugu uyu muntu rero yabaye ikibazo yazanye umuvumo ubwoko bw'Imana umugabo nyine yitwa Akani niko yitwa nyine yaje gufatwa ngo arabyatura hanyuma baramwica yitwa Akani urumva Akani yazaniye ibyago abisirayeli ariko urumva nyine tujye twitonda hari igihe ushobora gukora ikintu kikabera umuvumo igihugu cyose kikabera umuvumo ubwoko bwawe bwose kikabera umuvumo umuryango wawe wose kikabera umuvumo aho utuye urumva bahuye n'ikibazo bitewe na Akani nuko baratsindwa gutya nyine nk'uko twayibonye uyu munsi rero nk'uko mbanaye basomeye mwe kujya musuzugura urugamba aho mujye mureba ko muri kumwe n'Uwiteka kugira ngo mubashe gutsinda ngo ucyambara umwambaro w'intambara ngo atabare ye kwirata nk'uwikuramo atabarutse niba se batabarutse batsinze bagiye bigize ibitangaza ariko bagaruka bakozwe n'isoni dusaba imana kugira ngo imana ijye ibana natwe tujye twihana tujye twirinda ibyaha hakurya kiguyemo wihane ubone kujya mu mirwano unasenze ubajije imana ko yaba iri kumwe nawe muri ibyo ugiye gukora byose mwameze tugushimiye ijambo ryawe abararwanye baratsindwa kuko muri bo harimo icyaha harimo abakoze icyaha mwami yesu ndakwingize kugira ngo mu miryango yacu mu gihugu mu bihugu byacu uha abantu gukiranuka kugira ngo batabere umuvumo abo bari kumwe ndakwingize kugira ngo rero iki kintu kibere icyigisho abantu benshi cyane cyane abantu bashobora kuba baserukira abandi tujye twigingisira kugira ngo ahubwo tubere umugisha abo turi kumwe byabaje mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na sinu